usibye yuko ngewe mu rucubwenge agenda nkugiye kunyarira kwihagarika hareba hundara ngahunga kuko mba nishakira umutekano ngiye kugitica ni bamwe mu bagabo bo mu murenge wa Buneza wa karere ka Rusiro bavuga ko bahangayikishijwe no gukutwa n'abana babo ngo bari kwifatanya n'abagore bishakiye mu kubahohotera ubuse ibimenyetso ntubibone mwese n'injya wamukubise yakubitswe n'umukobwa kandi na nyina yabigize mu ruhari n'ugatinya kubi ni icupa rimwe yankubise hano mu mutwe irinde hano ku kuboko ibyo ni nabyo bishimangirwa na bamwe mu bagabo bavuga ko ngo gukubitwa bahisemo kwaukana ubundi nyango baca umugani ngo inyango ngo iyo yanze amahane irizinga igihe udashaka induru mu rugo rwawe ya mu gicuku iyo nkunze umuhaye abaturanyi bawe umutekano bo babonye uko baryama bakaryama ntawe ubyukije mu buriri uragonga ngo ni muntu abaye umugore aranyishe n'umwana ubuse ibimenyetso ntubibone mwese n'injya wamukubise nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo impamvu bakubitwa n'abana babo biterwa n'uko batangira kujya babana bakiri bato ngo ariko abagore babo bakabangira aha ni ikibazo kiri umwana ashobora gukora ikosa wajya kumucishaho ikinyafu ngo yenda umwereke inzira yanyuramo ugasanga nyina arahagurutse ahubwo intambara ugasanga urayikururiye niyo mpamvu abana batagira uburere n'ababyeyi bababyara baba bifite mu ruhare yataha saa sita z'ijoro umubyeyi yamubaza ati ese mwana nk'iyi saha ati ubundi uvuga iki wajya kubona ukabona umwana bitewe n'uko aba yaje yidoroza ukuntu n'ubuzindi icyo afite wajya kubona ukabona afashe n'icupa ararikwashije nk'uko uyu mubyeyi yabaye abo baturage bavuga ko icyifuzo cyabo ngo ari uko abana bakubite ababyeyi babo bajya bajyanwa mu bigo ngororamuco ibyo twifuza rero bibaye byiza abo bana baba bari abana bazwi byashoboka bakajya kugororwa kuko n'ubundi ruvuga ngo ubuzima nk'ubwo niba uwo mwana ari mukuru hakaba hari barumuna be bamukurikiye nabo baba barumuna be bakabona ibyo wa wundi mukuru akoreye ababyeyi be wa wundi nawe ni kurya zakuru rero ugasanga na wa mwana n'igihe kigeze cyo kugira ngo azagere hajya kugera mu rwe nabyo nta nubwo byanashoboka bitewe n'imibereho aba yarabayemo akiri muto ikintu twifuza rero bariya bana urumva bakwiriye ingororamuco niba igisenyi ingororamuco nti idahari za Kigali irahari hari Gitagata hari n'ahandi hari ibigo ngororamuco ku murongo wa telefoni itangazamakuru riganira na Munyamahoro Muizi Patrick umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Buneza yatubwiye ko ngo ari umwanzuro bamaze gufata kuri iki kibazo twafashe umwanzuro w'uko tubanza kuganira nabo nyuma yaho turashyira mu bikorwa ibyemezo nta kindi twakora mu bindi bivugwa n'abo baturage ngo ni uko abagabo bakubitwa n'abana babo biterwa n'uburere babahaye ngo kuko umwana warezwe neza ngo adashobora gukubita ababyeyi be biterwa n'uburyo wareze umwana wawe mubyeyi Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro abaturiye umuhanda wa Kamembe Bugarama uhuza ibihugu bitatu ari by'u Rwanda Burundi ndetse na Congo bavuga ko kuba uyu muhanda udakoze bituma barwara indwara zitandukanye zirimo n'iz'ubuhumekero ku buryo ivumbi rijya mu biryo byabo ndetse akaba ari naryo bahumeka babwiye ikibazo cy'umuhanda ni uko bawusenya wari muzima nubwo wari ufite ibinogo ntacyo wari udutwaye bamaze kuwusenya barawutengagura wose nyine bamaze kuwutengagura indimu zacu urabona ko zapfapfanye ziruma zishiraho ntitukibona indimu habe n'akantu na gatoya ivumbi ni ryose ntiwamesa ntiwateka ibyo ngo birya bitari mu ivumbi ntiwakwanika umwenda ntiwakwanika imyumbati n'uturima tw'igikoni twagiye dupfapfana kubera ivumbi abura kutarwaragurika kubera ivumbi se bicurane si byose bigende bite tujya kubavuza nyine nubwo ndi niyo yakoroherwa n'iminsi ibiri bukacya nubwo ndi yongeye kurwara ikibazo cy'umuhanda cyo tutubangamiye cyane baje barawusenya barigendera bawutagurutya nyine mu nzu no mu nzu hose bijyamo kabuze aho twabaza nyine twabigenza gute se ivumbi ryaratwishe twabuze uko tugiye nta n'umese mwene woshye ari mu rugo ahubwo byose bose ntawe bitajya ntareba n'ibiti byose bireba n'indimi zose dufite ku mpande zose byarumye kubera iri vumbi ntase twabigenza twabuze umuntu twabaza nyine turumva ngo bazaza kugaruka kuwukora tugategereza ntitubabone ukomeye cyane nawe urabibona abana ibiringo n'ibibazo ibintu byose byarangiritse ahubwo abantu bagiye kuzapfa bagiye kuzarangira mu gihugu uyu muhanda ukoze igihe kinini cyane baraza bagakora agace kamwe bagatari ko bagakora kandi nza nibaza nimba barapatanishije nimba ba rwiyemezamirimo
bujubuziranenge nimba abantu bo gufitira nta none ari kubyaratu bibi impunje yidufite nuko abantu bashaka kuzarwara ibituntu abandi bagahura nibazo bindi by'umutima nihunga banari umwe wacu bo urenjeramo mu rwanagura buri mwanya buri mwanya imyenda ugasanga yandavuye mbega ntabwo wamesa umwenda ngo uzabona ari muzima ubwo ni ukurya kurya nyine ubona nyine uryana n'ivumbi ubu nk'ubu abantu bose bararwaye nk'ubu maze nk'icyumweru narwaye ngiripe kubera ari n'ivumbi ubuzima dufite ubwo dufite ikibazo cy'uko dushaka kurwara ibihaha cyangwa tukarwara igituntu abantu benshi mbega usanga bari gukora mu ngo kubera ivumbi ibicurane ntibijya bishira bakomeza bavuga ko harimo ibinogo bikeya ariko mu minsi yashize warabomowe bizera ko ugiye gukorwa none ivumbi niyo ndirimbo yabo batera bakikiriza uburyabaye ubuzima bwabo icyifuzo cyabo nuko uyu muhanda wakorwa ku buryo burambye ugashyirwamo kaburembo nk'uko wahoze ukadukora n'umuhanda tugasubira nk'uko twatumeze imbere gusa ntabwo rero ukuntu dusa ntagaruko twasaga ntago abana bacu basaga gutya ntago bamesera umwenda ngo azambara ari umwenda aravano yagera hano ku ishuri ugasanga umwana yabaye nk'intuza ivumbi gusa nawe ubwa urabyirebera turi kubibona se kuko imodoka ari tambuka nawe ubwa hano hamaze isaha wagenda ingohe n'umusatsi bimeze ukunda bitagaragara ni ikibazo nawe urabyibonera ko nyene baza bukaba dukorera nyene nibura tugakirira ivumbi nuko asaba perezida wa Repubulika nuko iki kibazo yakidufashamo akagikurikirana kuko bakimara kumva ngo kwari kwatekereje ko ashaka kuzaza mu Bugarama nubwo batangiye kumenamo amazi gusa ariko nubwo twari twamwumvisha amakuru ariko nyuma y'aya makuru agendeye ibyo ngibyo n'amazi ubwa ntabwo bakiyamenamo mwazadufasha nyabone abaje kuwukora kibuze bakazaza bakawukora bakawurangiza abandi bagashyiramo kaburimbo cyangwa bakamena godoro kuko ari abamennye godoro rugurira mu gitengu ntariko bakayimena kibuze rivumbi rikagabanuka amakuru ya RTD aherutse gutangaza ni uko uyu muhanda uzongera gusanurwa mu mpera z'ukwezi kwa munani uyu mwaka kuko ngo hagishakishwa ingingo y'imari kuva muri 2019 uyu muhanda barawusanaga none imyaka itanu irashize abaturage bagitakira ivumbi ribugarije nta gikorwa cyane Bugarama kubera imipaka Burundi Kongo n'ahandi urakoreshwa ku buryo bukomeye na simirwa ntabwo sinzi impamvu umuhanda udakorwa mu gikorwa Iyo ugeze mu mudugudu wa Nyagakoki akagari ka Kimisagara mu murenge wa Kimisagara uhasanga bamwe mu rubyiruko abasaza barimo bimwera ikigage ndetse n'urwagwa gusa ariko iyo ubegereye ukabaganiriza bakubwira ko iki kigage cyangwa se urwagwa ngo utarutangiye hakiri kare ngo rwaza kukubirandura kuko izuba iyo rimaze kuva utaba ugishoboye ibi binyobwa bakavuga ko ngo iyo bakinyweye hakiri kare ngo akenshi ngo kibatera imbaraga zo kujya mu mirimo yabo ya buri munsi nk'uko babigarukaho kuko kugeza ubu ngubu icyo dukora ni ukwinywera ikigage tukarekeraho nta bindi ikifasha kandi ibintu byinshi nk'ubwo iyo umuntu yanyweye ikigage mu gitondo uba ufite imbaraga mu gitondo uba gike hanyuma kiradufasha umuntu aba yagihaze mbese muri make kijya mu mwanya wo kuba udashoboye igikoma cyangwa icyayi ukaba wakinywa kugicuruza bakigurisha amafaranga atabangamye tujya n'icyayi cya mu gitondo niyo nkanywaye niyo ngira imbaraga mu rugo ntabwo njya nteka icyayi biterwa n'ikintu umuntu ashaka akunda kandi mbese n'ubundi ko tukinywa tukumva ntaribi gusa ariko hari bamwe mu babyeyi bavuga ko kubona uru rubyiruko rurimo rusangirira ku muheha umwe nyamara leta yarabiciye ndetse kandi banywa ibi binyobwa bo bavuga ko ubutujuje ubuziranenge ibi bitari bikwiye ngo bagakwiye kubereka ngo ahubwo bakazajya bazindukira ku murimo sibasindisha birabasindisha bagabanya kubinywa bakajya babigura wenda nayo bakaguze bakagura nangwa se cyangwa bakabigura bakabinywera mu rugo bakabisangira n'umuryango wabo ntabwo ari byiza kubyukira mu kigage ibigage ntabwo ari byiza kubibyukiramo n'umuntu w'umugabo ukabyuka ujya mu kunywa ibigage niho ubona abantu bajya kugwana ukabona yishimye mu mutwe kubera bya bivuzo n'ibiki byose niyo mpamvu ntabwo bibashimisha no mu rugo kubera aba yahaze nta nubwo yita ku muryango ku mugabo wahaze mu gasozi ntabwo yita ku muryango umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire w'umurenge wa Kimisagara gusa n'ibyadukundira mu gihe aba baturage bo bakomeje kugaragaza ko muri aka gace n'ubundi hagenda hagaragara urugomo rw'hato na hato akenshi ruterwa n'izi nsoresore ziba ziri kunywera ibigage muri aka gace akaba ari bo bahera basaba ko ubuyobozi bwa gakwiye kureba icyo bukora kugira ngo ibi binyobwa bigaragara muri aka gace bibe byacika burundu ngende Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.
Ni mu nkuru duherutse kubagezaho mu minsi ishize aho bamwe mu baturage bo mu miryango y'abasigajwe inyuma n'amateka bo mu karere ka Musanze bavugaga ko bari barahawe ubutaka mu rwego rwo kubafasha kuva mu mashyamba babagamo ngo biteze imbere. Gusa ngo nyuma yo guhabwa ubutaka habayemo ikintu gisa n'uburiganya, maze uwo bita umukire witwa Twagirimana Eric aza kumvikana rwihishwa na bamwe mu bari bashinzwe gukurikirana ubwo butaka, maze aza kubaguranira mu buryo bise ko ari uburiganya. Nyuma ngo iki kibazo cyagejejwe mu nzego zitandukanye z'ubuyobozi zirimo na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, maze ngo hafatwa umwanzuro wo kwitwagira Imana Eric agomba gusubiza ubwo butaka yari yaraguranye kandi akabwiyandukuzaho, dore ko ngo yari yarangije kubwibaruzaho. Aba baturage bavugaga ko mu myaka itandatu ishize bakomeje gusiragira mu nzego z'ubuyobozi basaba ko bahabwa icyangombwa cy'ubutaka bwabo, ariko bavugaga ko kugeza magingo aya bahize mu gihirahiro. Ukuntu babutunyanganyije rero bamwe muri bagenzi bacu niba uyu muntu yifashishije abanyuraho, abandi dusigara inyuma twibuka babikoze twibutse baguranye, ariko inzego za leta turaziyambaza kugira ngo zinjire mu kibazo. Ubwo rero ikibazo kimaze kugera mu buyobozi bwite bwa leta duhereye mu murenge, ubuyobozi bw'umurenge bwakomeze gusanga ubutaka bwacu tugomba kubusubirana kuko ntibwemewe kugurisha, ntibwemewe no kugurana. Ariko kubera ko yari yamaze kubwiyandukuzaho yanabucuruje nawe yabugurishije abandi, iyi saha rero icyo dushaka kugira ngo abo bose bari bibaruje kuri ubwo butaka biyandukuze babwikuzeho. Ari icyo yatwatse umurimo wacu, none ari icyo aje kugusikira kandi twamugurishije. Ubu butaka twabonye nk'inkunga yatanzwe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame agira ngo dutandukane n'inyamaswa tuze tuba abanyarwanda nk'abandi. Byabazwa Erike kuko ni nawe umuntu wagize uruhare mu kubucuruza cyane, kuko bamusabye kubwikura ngo abudushireho, aho kugira ngo abwikureho abudushireho abushira ku bandi bantu. Aba baturage basabaga ko inzego zitandukanye z'ubuyobozi zakwinjira muri iki kibazo zikagitesengura, maze bakarenganurwa bagasubizwa uburenganzira busesuye ku butaka bwabo, kuko bavugaga ko bahanganye n'abanyamaboko kandi bo batagira kirengera. Ni kumusaba Perezida wa Repubulika namwe batwa mukagera mukatuvuganira none mukatugarura ubutaka bwacu. Ku ruhande rwa Twagirimana Eric watungwaga agatoki n'abaturage ko yabambuye ubutaka bwabo mu buryo bw'uburiganya, ubwo twamubazaga kuri iki kibazo yari yavuze ko ntacyo yavugana n'itangazamakuru muri aya magambo. Ubwo twakoraga iyi nkuru ubuyobozi bw'akarere ka Musanze ntibwari bwabonetse ngo bugire icyo buvuga kuri iki kibazo, kuko ngo bwari bukikigaho ku bufatanye n'itsinda ry'abasenateri bari baje muri aka karere kugira ngo bafatanye gushaka umuti w'iki kibazo. Kuri ubu umuyobozi w'akarere ka Musanze Nsengimana Claudie yabwiye BTN TV ko nyuma yo kwiga kuri iki kibazo ngo basanze hari abaye amacakubiri hagati y'aba baturage basigajwe inyuma n'amateka bari bahuriye kuri ubwo butaka, maze habaho amakimbirane akomeye bituma havuka ibice bibiri, buri gice gishaka kuba koperative ukwacyo. Gusa igice kimwe cyaje guhabwa ibyangombwa ari nacyo cyaguraniwe ubutaka, maze ngo ikindi gice kibaho nta byangombwa gifite ariko kiri mu nzira yo kubishaka. Gusa ngo kuri iki kibazo hakaba hategerejwe umwanzuro uzatangwa n'itsinda ry'abasenateri ryagejejweho iki kibazo rikanagisesengura. Ubwo twasesenguraga ikosa ya mbere twabonye ni uko twasanze abizerwa nta cyangombwa nta buzima gatozi bw'ikigo gifite mu nshingano iterambere ry'amakoperative RCA bagira, ahubwo dusanga noneho abizerwa Kinigi bo bafite ubuzima gatozi. Aho ngaho yari ibaye nk'aho ari challenge. Ubwo ibisigaye cyangwa se dutegereje imyanzuro izasohoka muri ra komisiyo yaje kubikurikirana, y'abasenateri yabikurikiranye, ariko ubwo nkubwiye muri makeya uburyo ikibazo twagisesengwe n'uburyo twakibonye. Aba baturage bo mu miryango y'abasigaje inyuma n'amateka bavugaga ko bakurikije imiterere y'iki kibazo ndetse n'igihe kimaze kitarakemuka, bashimangiraga ko hari abanyamaboko bakomeye bafite inyungu muri iki kibazo cyo kwamburwa ubutaka bwabo, aho basabaga inzego z'ubuyobozi ko zakora ubusesenguzi ndetse n'ubucukumbuzi bwimbitse kuri iki kibazo, dore ko ngo bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze bagiye barangarana iki kibazo ari no bagenda bigura intege mu kugikemura. Akarere karabirazitse ntacyo kigeze kabikoraho. Inzego zo hasi zaratumaze. Gaston Nirembere, BTN TV.